nitwigira neza Louise. Nge ndi umwana uba mu muhanda, ni umwana wanjye. Kandi iyo ndyamye ahantu turara twese ko mutubona turi bagenzi banjye, turara ahantu mu muhanda. Turara mu muhanda kandi nishaje duhuye n'abantu badukure bakadubangamiwe cyangwa bakanadukubita, bamwe bakatwicisha itabi cyangwa inzoga. Kandi nanone mu mibereho yacu iyo tutasabye ntabwo turya cyangwa tutabonye umuntu udufasha ntabwo turaburara, cyangwa bagenzi banjye muri make batabonye ibiceri turabwirirwa tukanaburara, cyangwa bamwe akaduhemukira. Ruka ikindi gihe ahantu twogera ahantu mu gishanga muri Nyabugogo. Nanone nkabona ejo bundi aho mutadufasha ntabwo twari kubona imyenda twambara, gusa twe turabashimira igikorwa mutugaragariza. Nishimwe nta kindi. None se Louise, ni gute ubaye mu buryo ufite umwana? Ndi kubona ufite umwana. Imibereho yawe n'umwana imeze gute? Njye ndasaba. Iyo nabonye umuntu uma ndabwirirwa nkanaburara. Ese waba warabyaye uri muri buno buzima bwo mu muhanda, cyangwa waje mu buzima bwo mu muhanda warabyaye? Njye nabyaye ndi muri buno buzima bw'umuhanda. Byari bimeze gute? Tubwire mu ncamake, uvuge uyu muntu atwite cya mbere, babisaba ibintu byinshi nk'uko bizi. Byari bikomereye gute? Twe twari turyamye ahantu ari abahungu badusanze batwicisha itabi n'inzoga, twe baraducira tutazi ahantu tugiye. Tugeze turaryamana, uwo munsi nabwo nari mvuye muri regire bantera inda. Gusa nyine uwanenda we ndamuzi, ariko baramufunze nawe nawe ubinaha. Ahise amufunga kuva icyo gihe ntabwo ndongera kumubona. Ubwo rero nahise nza mu muhanda. None ko mbona umwana wawe ameze neza, uri kuvuga yuko utunzwe n'ubuzima bwo gusaba, ni gute ubigenza gute kugira ngo amere gutya? Nanjye nyine ngomba kumwitaho, ubuzima bwose mbayemo ntabwo nabufatanya n'umwana wanjye cyangwa mutera agahinda, kuko agahinda mfite ntabwo nagatura umwana wanjye. Nanjye mugaragariza ibyishimo nyine kuko mba namubyaye mushaka namukunze. Nawe kubyo nawe agahinda naciyemo ntabwo mba nifuza ko n'umwana wanjye yagacamo. Watubwira mu ncamake ubuzima bwo mu muhanda, nawe waje gute, uvuga urugendo rwawe kugira ngo uze nawe mu buzima bwo mu muhanda bimeze gute, utubwire mu kuburambuye. Njye naje gushaka akazi ko mu rugo, nagakoze amezi atandatu. Igihe cyo gutaha njya muri gare, ngeze muri gare bwari bwije, mpita nicara ku kazu k'abagenzi. Abakobwa bagenzi banjye baba mu muhanda baza kumbaza icyo ntegereje. Ndavuga ati njye ntegereje imodoka injya Incyura. Bigeze aho bavuze ati ngo ntujye kurarana. Nubwo nahise mfata gahunda zo kujya kurarana nabo. Gutyo mbona ndasyaga cyangwa se nkasaba. Turya ari uko twasyaze cyangwa se gusaba. Mu gitondo ninjoro turyama mu mashyirahamwe, mu gitondo tukabyuka tujya hariya kuri mazi muri Nyabugogo, tukamesa tukoga, akaba ariho twirirwa turyamye. Nimugoroba saa moya saa kumi n'ebyiri tuba turi gusaba, kandi iyo tubibuze hari abatazi no gusyaga. Iyo bayabuze gusyaga ni ugutoragura ku modoka imkaroti, ibitunguru, inyanya, nabibona nkatangira kugurisha nkabona icyo kurya. Ubwo buzima nuko. None siko utubwira ko wari utashye, kugeza n'ubu nta modoka urabona, byagenze gute? Cyangwa ni ukubera nyine wahise umenyera ubuzima ubayemo ko numva ushobora kuba warabugiyemo wenda ubishaka, cyangwa se ni iyihe mpamvu yatumye udataha? Ntabwo nabishakaga, narebaga gutaha mu rugo. N'ubundi byaba bibi mu rugo, mfite mama, papa yashatse, mama yashatse undi mugabo. Ubwo rero muri ako kazi nakoraga na, ariko iyo nageraga mu rugo papa ntabwo yifuzaga ko ngera iwe mu rugo, nza kubona kujya nsubire iwacu
na kwibera muri ubu buzima mana yazamfasha nuko nanjye nkabona icyanjye nzikorera ntanganye n'umubyeyi wanjye nze banyita mushiki wabo Naomi yewe Naomi watubwira kujyaho nawe uhure na buno buzima bwo mu muhanda byagenze gute utubwire kuburambuye nawe ibibazo waba warahuye nabyo njyewe n'abandi bakobwa twari duturanye bancika tuza hano mu muhanda birangira mbaye mu muhanda tuvuye mu cyaro tuzi na i Kigali birangira nyine mbaye mu muhanda gutyo nese nawe muko wasanze ubuzima bwo mu muhanda ari bwiza cyangwa ari bubi ni bubi ariko nyine sinzi wasanze ubuzima bwo mu muhanda ari bubi cyangwa ari bwiza kuri njyewe hagiye umbera bwiza umunsi umwe cyangwa ndi munsi ukambera bubi ye ukumva wara nyine warahuye wasanze baragushutse nk'ubu ubonye umuntu wagufasha mu buryo bwo kwiga cyangwa se bwo gukora kandi kazi wareka ubwo buzima bwo mu muhanda nabureka wabureka none se nawe umaze igihe kingana iki muri buno buzima bwo mu muhanda mazemo imyaka ibiri none se ko tubona ubayeho uri nk'umusirimu ukuntu Naomi uri umukobwa mwiza aho ntugihura n'ibishuko byinshi hafi ingenzi yawe kwa mutangana kandi kwa Siaga yari kwa mbere yagibona amafaranga menshi kandi nta mwana ufite ugomba nubwo uba mu muhanda ariko gusa nabi ntabwo ari byiza ugomba kwiyitaho ukamenya ko uri umukobwa ese kuba mu buzima bwo mu muhanda ntibivuze yuko ushobora kuba indaya ibyo byaterwa n'ibitekerezo byawe hari kuva mu buzima bwo mu muhanda ugashaka akazi ko mu rugo hari no kuba uri mu buzima bwo mu muhanda uri indaya cyangwa uri umujura biterwa n'ibitekerezo bikurimo muri wowe ko mbona muri mwe abenshi muri mwebwe mufite discipline cyane murubaha musa neza kandi muri abantu bavuga yuko muri mu muhanda ni gute mubigenza kugira ngo mugire discipline muse neza muwe muri hamwe bigenda gute impamvu nyine nese ubundi waba uri mu muhanda nanone ugasa nabi byo bikazakugeza kuki ni hahandi aho unyuze hose buri wese atavuga turiya sinamuha n'amazi yo kunywa reba ukuntu asa nk'uri ariko iyo usa neza aho unyuze hose hari n'udashobora kutavuga turiya ni marine bitewe n'uko usa niyo mpamvu twese rero tubona rimwe na rimwe dusa neza irindi ukabona dusa nabi iyo dufite amafaranga tugura isabune n'amazi cyangwa tukoga muri mazi tukoga tugasa neza mazu ni iki mazi ni iki hariya muri ruhurura kiruta imana anje yego tubwira mu ncamake nawe uburyo ubuzima bwo mu muhanda wabujemo bumeze gute gute ngiye abakobwa twazanye bavuga ngo bagiye gusura mukuru wabo nkuko wawe yari abataye turagenda tugiye kubareba tugera hariya Nyamirambo tuhageze duhura n'umugabo aratubwira ati se mw'abana mwe mubahe ngo tugiye kureba mukuru wacu turagenda maje kugenda biva nka saa kumi n'ebyiri bugiye kwiraho gato saa kumi n'ebyiri turavuga ati turasubira mu rugo cyangwa twigumira aha ngaha turagenda tugeze nka hariya Kimisagara turi kuzamuka aramubwira ati se ubundi turagenda none saa tutamubonye twashatse ahantu tuba turaye tukaza mu gitondo kujya kumushaka twahise turara hariya nyine bahita mukira mu mashyirahamwe niho twarashye tubyuka duhura n'abandi bakobwa tugira ati se mubahe n'umwe ati twebwe twari tuje gushaka mukuru wacu none turamubuze umwe ati muze tujye mwerekana umujyi tujya hariya kwa Mutangana tuhatangira turasa icyago bisanzwe gutyo
kuva icyo gihura cyari mu buzima bwo mu muhanda. Nese ubuzima bwo mu muhanda ko wumva waje uherekeje abantu, wahise ubushima cyangwa ni ukubera naho wari uri nta wari ubayeho nabi? Aho nari ndi nari mbayeho nabi. Bihita bituma uhitamo ubuzima bwo mu muhanda? Waba umaze igihe kingana iki? Nk'amezi atatu. Umaze amezi atatu. Wamumenyanye gute na ba Sandrine na ba Louise? Twamenyanye kwa Mutanga na dusyaga gutyo. Ngo no twamenyanye twese. Waba uturuka he? Ibyumba. Anga Diane. Ngewe navuye mu rugo mvuga ngo nje kuri ahantu bita kwa Mutangana muri kiya abandi bana turaza mbona bafite amafaranga nabwiye ati tujyane nanjye nsikaga barasikaga mama aza kuntwara avuye ishyirongi aje kubera n'uko nayo nimere mfite amafaranga nanga gutaha ndangije ndagenda tujya kuryama muri gare murana ba Louise bari kuryabama ibiryo amafaranga yanjye ndayabika nanga kuyabereka mu gitondo turateranya tugura ibindi biryo ndangije tanegumira ibyo nanga gutaha. Navuze ngo gushyaga ni iki? Gusyaga ni ukugenda ukagenda ku modokari byagiye bari guterura imifuka ibitakarasi ukabitora. Warangiza ukabigurisha? Yego. Nese ko wumva gusyaga bihoraho cyangwa haba igihe cyo gusyaga? Hari abasyaga ku wa mbere hari n'igihe ubibura ugasaba. Nonese ko wumva mama yaje kukuzana uranga bitewe nuko wari uri kubona amafaranga, ariko ibihe byarahindutse ubungubu ntukibona amafaranga, nta gitekerezo ugira cyo gutaha? Ndakigira. Yes, ni iki kibura kugira ngo utahe? Itiki ariko no mu rugo no muri nari imeze nabi haratwa no mu muhanda. Yego, watubwira imibereho yo mu rugo iyo yari imeze gute? Mu rugo mama yarapfuye, papa yishakira undi mugabo undi mugore, umugore akazaza ambwira ngo yimanuka ngo ujye kuvoma nk'akavoma ninjiye kandi icumi akambwira ngo ninjye mu kiraro njye kuvana amamazi nkayavanamo akantoteza ngo akita nivira ngo tanigarukira natashye imwe gusa tanigura mu muhanda. Kuva cya gihe mama aza kukuzana wigeze gutaha wongera uhagaruka? Yego. Turi kumwe n'undi nawe atubwira uko witwa hanyuma ukatubwira n'uburyo. Nitwa Mahoro Sandrine. Njye nazanye n'ababyeyi banjye tugeze muri gare kubera kwa kundi haba harimo akavuyo turaburana mura n'abakobwa ba Marine baba bari mu muhanda turazana bajyana kwa Mutangana tugeze barambwira ati tugiye kukwigisha ubuzima tubamo nawe ujye ubamo kuko waburanye n'ababyeyi bawe. Tugezeyo banyigisha nk'uko nabo ibyo bakora banyigisha gusyaga bakajya banjyana kuri maziya kuhogayo usa nabi kwa kundi utoragura ibyo hasi ubihanagura ubishyira mu gafuka banyigisha no kugenda aho tura aho barara barahanyereka nanjye nkajya nza kuharara. Nuko naje mu mujyi wa Kigali mvuye ku Gikongoro naburanye n'ababyeyi banjye. Sandrine, kuva icyo gihe waburanye n'ababyeyi na n'ubu nturagira igitekerezo cyo gutaha? Yego. Waba umaze igihe kingana iki? Umwaka. Umaze umwaka uba mu buzima bwo mu muhanda. Nise Sandrine, uko tubona usa neza ninde nyine ubuzima bwo mu muhanda waba ibyo ari byo byose ugira akazi? Oya. Usa neza se. Ni ukugenda nyine ugasyaga wabona n'ibyo bibiri ukagenda ukiguriramo umwenda n'amavuta ukishakira n'inkweto zo kwambara ukanashaka ayandi yo kugenda ukimeza neza
nukajya usa nka mayibobo zindi zose nk'uko ziba zisa. Waba warigeze kwigaho? Wagarukiye mu mwaka angahe? Mu wa kane primaire. Sandrine, ko numva ufite amashuri menshi cyane, ubonye nk'umuntu kubwira ngo Sandrine ngwino nge nzajya nkwishyurira ishuri tubane, wakwemera? Nabyemera. Wabyemera? Rimwe Gisele. Njye nari ngiye gutashya ninze nsanga murumuna wanjye niyo yavuyeyo, mama arangije ahita ambwira ngo nimumvire mu rugo ngende. Ndagenda ndayihanze kabiri nyita, noneho njya aho bategera imodoka kubera numvaga nyine bavuga ngo i Kigali, nyita njya muri bote y'imodoka ndiba ndizana. Uvuye hehe? Mu cyaro. Uvuye mu cye cyaro? Mu rugo ni hehe? Gitarama. Mu rugo ni hehe? Gitarama. Igitarama. Waje muri butu kugira ngo ugere i Kigali? Umaze igihe kingana iki muri buno buzima? Amezi abiri. None se wambwiye ngo witwa? Gisele. Ubuzima si ubona ari bwiza cyangwa ari bubi? Ni bwiza kubera ko n'ubundi mu cyaro aho nabaga n'ubundi mama yari yanyirukanye. Yari yakwirukanye cyane ni kwa kundi umubyeyi akubwira ati watinze mvira mu rugo wenda ukaba wakwinjira utinze akagukubita ariko ugahita uza mu rugo, cyangwa we yakubwiye rimwe tuvuga ati reka nigire i Kigali? Yarabimbwiye ndangije ndagenda nkazajya ndayihanze kabiri mbona kuza ngira ngo ndebe ko yambwira ngo ngaruke. Gisele, ko mbona uri umwana mutoya, ninde wakubwiye? Ni gute wamenyanye na ba Sandrine na ba Louise na ba Naomi bose? Ni gute wamenyanye nabo kandi mbona uri umwana mutoya, ninde wakubwiye? Naje i Kigali nsohotse muri butu nibwo nahise mpura na Naomi ahita ambwira ngo yemwa ngo kubera icyo uvuye mu modoka y'abandi, ndamubwira ngo mvuye mu cyaro ngo narinje kureba i Kigali ahariho, ahita ambwira ngo nanese ngo ubwo ngubwira asubira, ahita ndamubwira ngo nzongera njye muri butu arambwira ngo ngwino njye kukwereka ngo ahantu tujyana, turagenda ahita njyana kwa Mutangana tujya gusyaga. We witwa? Uzeyimana Emerance. Emerance, nawe watubwira mu ncamake uburyo waje mu buzima bwo mu muhanda? Njyewe twari duturanye n'umukobwa ko mu rugo nari mbangamiwe cyane. Papa yarapfuye amaze gupfa mumashaka undi mugabo. Amaze gushaka undi mugabo noneho kuwo mugabo nyine yasezeranye na mama. Amaze gusezerana mama yibagirwa ko afite abana. Maze kubagirwa afite abantu umugabo akajya aza akadukubita kukaringemo abandi bana nyine bagiye muri famiye mama n'umugande yabajyanye iyo kandi ano kukaringiye hari usigaye mu rugo akajya anoteza. Maze kunoteza ko twe twari twaragiye Kayonza noneho umukobwa araza twakundaga gukorana urugomo, araza arambwira ngo agiye kunyereka itaje bamuriho amafaranga. Ndamubwira ati nyereke nanjye nikirire. Ndangije ndagenda ngiye ngezeyo turazana, ndamubwira ati siyo taje iriye nyine, yari afite n'itike. Arambwira ati ngo nitugerayo nyine naragiye n'ibikarita niba n'amafaranga ari mu rugo bari barabitse. Ndangije ndaza tugeze aho ngaho kwa Mutangana yambwiye ko hari itaje yamuriho amafaranga, arambwira ngo agiye kurama imbere ngo ukuntu turi bwinjire ngo agure igikapu ngo tuhite tuyomora. Agenda agiye, maze kugenda mpura n'umukobwa ahita Kazungu na Naomi na Louise. Barangije narayicaye nko mu masasa bo mbona abanyerono, ndamanuka nsa nk'ujya kwa Mutangana
turahura barangije barambaza ngo ugiye ndababwira ngo mvuye kwa nyogosenye babarambajije ngo tubwire ngo nubundi ngo natwe twibera mu buzima ndangije ndabasobanurira bahita bambwira ngo ninze ngo bajye kunyerekana turyama mbere twaryamaga mu gishanga ndagenda ndaryama baranyorosa mu gitondo bagenda banyereka abandi bana tujya kwa mutangana bakajya basyaga nica Ruiza akambwira ngo ninze tujye kurya nanjye nta ata mbonye natazajya Ruiza ora yicara anunze nanjye mita niga kujya miga nyine mba mwubwo buzima ndabumenyera birangira gutyo nyine mbaye Marine biva kuki kuvuga ngo Marine nyine ngo muraba Marine abenshi muri mwebwe niko mwambiye undi batundi twate Marine undi ni Marine kujya batwite Marine nange sinzi icyo bivuze ako nyine Marine ngikuntu numva bisobanukiwe n'abana bo mu muhanda nzerereza kuri abana bajya ku kiwanja bakajya mu mazi aba Marine bakabavanamo none nibwo batangiye batwita ngo natwe turi Marine twoga amazi nyine bitabindukamo izina Marine ngo inzerezi zitwa Marine abenshi bano ni abana batoya kandi nabonye bafite discipline akenshi iminsi tumaze guhura namwe tubona bafite discipline cyane wowe bigisha discipline ese umwe muri bo arwaye uramumenya ni gute uba managing iyo umwe arwaye twasenye turahiga buri wese aco kwiyona n'agaco kwiwe tadufite ahantu turi buhuhire turi buruhukire twahura yaba umwe adwaye tugateranya ibiceri nyine tukajya kwivuza urabona ko mwambwiye yuko Ruiza rimwe yagiye abakira na Naomi na mwebwe muri rusange ni gute muba hamwe cyangwa se musangi nyine murasangira muba hamwe mumenya umuntu muryama hamwe ni gute mubayo Ruiza tumufata nk'umuvandimwe wacu nk'uko mama we yakubyaye agufata akakonsa niko Ruiza natwe tumufata nka mama wacu kuko hari ibintu bimwe na bimwe atwitaho kenshi na kenshi by'abandi batatwita murara hamwe turara twese hamwe muba hamwe mwese Ngavuze ngo iyo umwe yarwaye bigenda gute? Iyo umwe arwaye ashobora gushaka uko amujyana kwa muganga cyangwa twega tugaterana amafaranga tukamujyana kwa muganga. Mugira mituweli? Oya. Nta mituweli mugira? Yego. Muza gute? Muri farumasi. Nivuza muri farumasi. Mugura imiti mugahita mujya? Mugatunga. Yego. None se buri gihe mubona ibiryo cyangwa nta reka hari igihe bibura hari igihe mu bibura ibiri yego gihe none mwese ese umwe afatishije mwabasha kubisangira mwese yego araza nta muntu uhisha akavuga ngo yango tugashyira mu ikarito nini tukicara tugasangira tugashyira mu ikarito nini tugasangira None se nk'umuntu abahaye igitekerezo akababwira ati ngenje kubakodeshereje inzu mubane mwese mwabyemera twabyemera mwabyemera kuba muri yo twabyemera mwese mukaba hamwe nta yego mwatubwiye ikibazo cyo muri make nubwo atari ngombwa kuba mwatubwira muri make uriya yabuze umwana wiwe baramumwibye bamwiba umwana wiwe yayisangayika Yese yiheba muri we atayiyanga. Yese yiyanga muri we. Tubabajije murebe hano tubabaze mureke. None se ko mwumva muri abana mu muhanda kubiba umwana urugero tujyanye nk'uyu mwana tukamujyana tukavuga tukujyana umwana wababara cyane kandi tugiye kumugufasha. Nababara utabinsabye. Ubinsabye bwo mwagiye ngamenya ari uwo mujyanye ukanyerekana ahantu bamwe nakwishima ako nkiye uramye ati ngo ni ngoze umwana uterure uyisuge na sinza ahantu ubana nubwo nsita wese wababara suzi ukuntu umwana wabayeho
wenda uru byurumvikana asuka musa tukanabyumvikanaho naranye nasajya mukina nkaza kumusura ariko ubu ngumbye ati ngo ni ngore zumwana ngo munyanye nge sinamugo bamumwibye gute kandi mu bana kuntu bamumwibye haje umukobwa mushyashya haje umukobwa mushyashya araza uyu nguyu kubera yararwaye ari yakiva mu bitaro abura umuntu uwo mukobwa amubwiye ati mu mwana nerure aramumuha amaze kumumuha uyu nguyu yaryamye ariko akiva kubyara uwo mukobwa ahita agenda agiye kandi mubana nawe hoya yari mushyashya yari mushyashya amaze igihe kingana iki muri mwebwe uwo mukobwa uyu nguyu bibye umwana uyu nguyu amaze nk'imyaka itatu nese urumva mutarabanaga nyine uyu twarabanaga ariko amwibye umwana yari mushyashya ntabwo twari tumuzi twese nuko rero bamwibye umwana we kuva bamwiba umwana we ahita ahangayika bigeze aha ngaha na n'ubu ngubu uko umureba gutya natwe niko tumureba mumufasha iki nkamwe mu bana uyu mumufasha iki tumufasha iki uyu nguyu ntabwo tuzi natwe nguyu ibintu ikinarwaye cyaratuyobeye cyakora kiyo hari ufite amafaranga aramuyifata akamubwira ati ngwino tujyane kurya cyangwa yaba ari cyo akeneye ari cyo cyayo akakimugurira ariko natwe tureba gutya ntabwo tuzi ikinarwaye mbese ni ukwiyanga we ni ukwiyanga muri wenyine kuba yabuze umwe yarabuze umwana aho ngubwo ndabonye nk'ababyeyi nanone bamuhumuriza uyu ngo arinze akura n'ababyeyi azi we yarireze n'abamureraga baramutereranye kuri aya mbyeyi ikibazo cyiwe we yabuze ubundi umuntu umwegera ngo amuhumurize nk'umubyeyi nyine nawe amwereka ko ari umubyeyi wiwe ariko abonye umuntu umuhumuriza nawe nyine yagenda byibagirwa gake gake yari ameze gutya ameze cyangwa yari afite morale yari afite morale yishimye yanabyibushye nta kintu abuze yari abyibushye yego yari abyibushye witureba kuva yabyara nicyo gihe yagize yaramuseho kuva yabyara ni gutya to ushuti yari amufite ariko natwe tuzamutenda gusa ntago ajya ababwira amakuru uko mwese nzi yuko mujya muganira oya ngenda mu buzima bundambiwe mbona umuntu njyana mu ishuri ntakiga iki ni cyo cyifuzo cyanjye nagarukiye mu wa gatanu nari kumva mahaze mbonye umuntu mfashe nakigira mu wa kane nanjye mbonye umuntu mfasha nkava muri ubu buzima bwo mu muhanda akamfasha nkiga nkarangiza amashuri yanjye niyo diplome nkayibona nkabona n'ako kazi nakwibeshaho nenda mu buzima bwo mu muhanda bundambiye mbonye umuntu njyana kwiga nakiga mu wa gatanu nanjye mbonye umuntu njyana aho niga nakiga nkava mu buzima mu wa kane ubuzima bwo mu muhanda burandambiye mbonye umuntu unyishyura ishuri nakiga nkava mu muhanda kubwiye mbonye umuntu mfasha nanjye buno ubuzima burandambiye nasubira mu ishuri cyangwa nkajya mu myuga bitewe n'icyo afitiye ubushobozi nicyo nakora wakwiga imyuga cyangwa ugakomeza byose mu wa gatandatu ndumva ubuzima bundambiwe mbonye umuntu mfasha nakiga nasubira mu ishuri Julienne naje mu buzima bw'umuhanda naje nzanye n'abandi bana bari kunshuka ati ngo mu mujyi ha mama amafaranga ngo ngezemo waye kukira nanjye ndaza nshogokeye ngeze muri gare nkura n'abana baranshuka barambwira ati tujyana hirya barambwira ati tujya gusyaga ngiye ngezeyo barambwira ati dore ukuntu dusyaga ni uku tubona ibyatakaye hasi akaba ari byo dutora dore umuntu mfite w'inshuti yanjye uzajya uzana uwo wumva wishongeye akwihera ibiryo naza akanyihera ibiporezo nahaga numva nishimye wambwiye ngo witwa Julienne
nawe ubonye umuntu ugufasha wajya? Yego. Wari waratangiye kwiga? Mwakabiri. Mbonye umuntu mfasha ubuzima bw'umuhanda nabureka, nakorera mu bintu byerekeranye n'imyuga. Uwuhe mwuga? Gusuka, nibyo mbasha. Mfasha ikintu nifuza. Mbonye umuntu wamfasha njye n'umwana wanjye akankodesheza inzu, kamana igishoro njyewe. Umwuga wanjye ni uwo gucuruza. Naje mu buzima bw'umuhanda nzanye n'abandi bana, bambwira ati mu mujyi habaye amafaranga, ugezeyo waye kukira. Ngezeyo mbona nigirirayo udushuti, nkora na ka na home. Na home arambwira ati ngwino nkwere kuko basyaga, nawe usyaga umenye ubuzima bwaho. Barambwira ati ibyatakaye hasi nibyo dutora, dore mfite umumama w'inshuti yanjye, nuzajya wumva ushonje nyine uzajya uzamubwira guha ibipirozo wirire. Ne gutya naba numva nishongeye, najya namubwira ati wamaye n'iki gihumbi, najya kuguramo ibiryo narya kakima. Ati namubwira ati wamaye n'icyo giceri cy'isabune, najya kuri maze gukaraba kakima. Nagize izindi nshuti zindi zikajya zinshuka ngo ngwino tujya kuryama mu mashyirahamwe, nibwo namenyereye ubuzima bwo mu muhanda. Naje niga mu wa kabiri. Naje muri Kigali nyine nababwira ati se, bakambaza ati ngo witwa nde, nababwira nange nababaza mwita nde, bakambwira ati nitwa iri, nitwa na home, nitwa Liwiza. Nuko nagiye menya amazina. Papa niwe wankundaga kandi mama papa yarapfuye, ubungubu nsigaranye mama kubera mama nyanga nyine nuku nguku, gutyo namwibye amafaranga, ariko ubungubu nsubijeho nasaba imbabazi. Njyewe nitwa Niyogushima Jessica Liza. Ngira papa wonyine, navuye Nyarutarama n'amaguru, mura n'uyu nguyu, hamwe uyu umutoni, hamwe na Lidia ba matineri, banyigisha kuno bayinywa, nanjye ndayinywa noneho. Uke turaryamana na ba Lidia, uracya mura n'aba ngaba, mura n'umugore nawe mushyashya yari yaje kuryama na ba Mukiga. Noneho tujya gusuka ka Mutangana ibirayi. Umaze igihe kingana iki mu buzima bwo mu Rwanda? Naje mu kwa kabiri, ariko ntabwo nzi igihe namaze mu muhanda. Muri korona. Nuko ni Nyarutarama muri Remera. Ngiye undi mugore yirirwa nkubita, avuga ati ngo nanjye reka nigendere, nibere marine ya Nyabugogo ndigendera. Kazayiri nataha mu rwa Kazayiri rwa nkubitagura, maze ndangije nanjye ndiyizira. Tineri ni ibiyobyabwenge. Nitwa Amahoro Fiete, iwacu ni ku Kamonyi. Navuye ku Kamonyi numvaga bavuga ngo ahantu ngo bita mu mujyi ngo kwa Rubangura ngo haba igiti, ngo nimugoroba ngo umuyaga ngiyuje ngo gihungukaho amafaranga, ko bavugaga. Nanjye kandi papa wanjye yabaga i Kigali, yazaga mu rugo afite amafaranga, namubaza ahantu yayakuye, yari umucoma. Aho kugira ngo ambwira ahantu yakakora, namubaza ko pawo ubwo se yakora kuri cya giti ahungukaho, nawe akanyica mu mutwe akambwira ngo nihayakura. Nanjye ubwo nkavuga ati nanjye kora, yazaga yambaye neza keye, avuga ati nanjye nzajya kuri icyo giti njye kuyareba, nanjye nzajya nzanyeye mu cyaro nkwika, nanjye babone ko ndi umusirimu. Ndaza hari ku cyumweru mama wanjye yagiye gusenga, papa hashize nk'icyumweru avuye mu rugo,
nanje niba amafaranga mama njyana twategeraga bitirugo bagoba nega imodoka ndaza ngeze muri gare buri mbonye bwije mbona ni heza cyane kuno mucyaro habaga hijimye mbonye bwije none amatara nayo akanyice mu bwonko nkabona haratwika nkajya mvuga ati cyama ni buke none ndi kugenda mu nzira mura n'abandi bana barambaza ngo we mwangu uvuye ndabwira ati nanjye nje kureba ya mafaranga ava ku giti bajya bavuga umwana w'umukobwa bitaga Marie Louise abarambwiye ngo tugende mu mujyi ngajya kunyereka ngahantu ngayo mafaranga buracya turagenda ari mu gitondo ngo tugiye kureba mu mujyi ngahantu amafaranga ava tugezeyo duhura n'abana bo mu mujyi baraye baratubwira ngo amafaranga ngo yabaga mu mujyi ngo yimukiye Nyabugogo kwa Mutangana ndavuga ati se amafaranga agera amaguru ngo nyiracyo ngo umukire ngo Bill Gates ngo nyine icyo giti ngo yari imutse ngo yimutse ngo yimukira Nyabugogo kwa Mutangana ngo yagiye mu nama n'igiti cyiwe arakijyana naye ndavuga ati ubwo tumanuke tujye kureba aho kwa Mutangana haba amafaranga turaza hari umuryango hari ubacuruzamo imiti w'umudogiteri wometseho inote y'igihumbi n'inote ya 500 ndavuga ati mbonye amafaranga ngiye kuyomoraho barambuza barambwira ngo nagara ngo naguba ngo nyomoraho ngo ninyomoraho barankubita ndabyihora nyine turagenda inzara irankubita nkajya mubwira ngo none se ko nshonje wagiye kungurira ibiryo ngo nanjye ubungubu ngo nta mafaranga mfite ngo ngiye kureba ngo kwa Mutangana tusikaga ngo ndebe ko tubona ibyo kurya tujya harasikaga njye ntabwo nari mbizi tubona amafaranga 400 tujya kurya ubugari numva byabaye ubwo maze kurya burongera burira bwije nabwo mbona haracyari byiza na birangira nanze gutaha gutyo nyine bamayibo ngenda namenyana n'abandi bose aba bose tugenda tumenyana nyine uko bwiraga n'uko bukeye twaramenyanaga none mu muhanda turateretwa kandi si imwe si na kabiri bakire bamara guparika imodoka iri marine wicaye nk'ahantu hoza ati se wa mwana wubahe mbwa ati njyewe ndi marine aho mbonye yose ndahaba nkabimubwira mbwa ati se waje tukijyana mbwa ati reka mbonye ndi tujyana tukajyana kumubwira naho mu muhanda baradutereta ariko kenshi na kenshi hari igihe tuba tugiye ahantu turara hariya mu mashyirahamwe kumwe imodoka ziba zitarashira mu muhanda kumwe imodoka ziba zitarashira mu muhanda ugahura n'umukire agahita kubwatinjira mu modoka tujyane cyangwa ba bamotari bagushushisha lift ushaka nko kugenda wenda ngo baba motari bacukisha abana lift noneho bakakubwira ngo uriraho ngo tugende njye kukugurira ibiryo ngo tugende wenda ukamutakira ngo mota ngo wampaye amafaranga ko nshonze nkajya kurya naho mu muhanda turatetwa cyane hari nk'ushobora kuza agaparika imodoka bitewe n'ukuntu akubonye akavuga ati ngwino nkubwire ukagenda wenda akakubaza ati se iwanyu ni hehe ntugire icyo umuhisha ukamubwiza kuri buri kimwe cyose ariko udashaka nyine wowe utabizi ko ashaka kugutereta ariko ariko abizi hari ubwo kujyana kubwira ati ngwino mfite umugore mugiye kubana hari ubwo aza kubwira ati mfite abana mungana ngwino mujye kurarana ejo nzabyuka nkutegera ujya iwanyu ni ariho havamo bantu bose bakabatera inda zitategujwe zitateganyijwe ariho izo nkomoko zose zituruka cyangwa nk'umumotari akakunyuraho nka kuno hema agenda nyine akabwira motari ati motari wampaye 100 motari akamubwira ati surashonje akavuga ati yego motari akaba aramujyanye iwe
akamufasha nko ku ngufu cyangwa akanamubwira ngo aramuha amafaranga ariko bitewe n'ukangana hari igihe akoreraho hari igihe akoresha agakingirizo gutyo ariho havamo inda zitategujwe zitateganyije twebwe akenshi nka Sandrine ni umwana uzi kwihagararaho Sandrine ni wa muntu niyo waba ufite ibya mirenge atari kumwe na bagenzi be nta kintu ushaka kumubwira ngo acyumve nk'uyu nguyu nawe nuko nuraho hepfo bose bagombe kuko aba batatu baragendana twite cyanjye nanjye ntabwo njya mbyemera inama nk'uko muba mwaje hari abaza atari mwebwe kenshi cyane n'abanyamakuru bagiye baza kudusura abandi cyangwa abandi bantu bakagenda batubaza tukababwira uko tubabaje niko batwungura ibitekerezo batugira inama bamwe namwe bakazigenderaho abandi ntibazigendereho uko bigenza gute iyo baguteresa akenshi na kenshi hari igihe tugenda nk'uko twicaranye gutya Louise akaba ariwe tujya hagati kuko niwe mujyanama wacu akatubwira ati rero bana murabona ibintu nanjye nakorewe kugira ngo nerwe banerinda akatubwira ngo mujye mwirinda ababashuka n'abashukisha ibiyobyabwenge cyangwa nanjye uko banerinda bancukishije ibiyobyabwenge rero nanjye ndabagira inama ni muzirinda ababashuka uwo ari we wese waza akabashukisha buri kimwe cyose nimuzamwizere njye ntabwo nywa inzoga njye nywa inzoga nanjye inzoga ndazinywa wowe unywa inzoga vuga nyine ngewe nako nginzoga nako nginzoga bonga inzoga oya vuga cyane nge nako nginzoga vuga nge nako nginzoga Naomi nge ndi kanyota ndazimwe aya ndazimwe narazikwa gari kaho nabyariye nako nkizimwe okay nanjye inzoga ndazimwe ndazimwa nge ndi umurokore ntabwo njya nzimwa inzoga muri mwebwe ko ndi kubona mutandukanye muri benshi nta mpano muri mwebwe muba mufite haba ari ukubyina ntabwo muzibona se muri mwe hari impano nyinshi mufite mwaba muziranye kuri bagenzi banyu twe turazifite nk'uko twe turi ikipe kingewe n'uyu nuriya nuriya wicaye hirya n'uyu nguyu gutyo undi ko bari babiceye ku murongo havuyemo uwo nguwo twese tuzi kubyina mugira ahantu mwidagadurira twebwe tubonye akaradiyo nyine twese turabyina hari abazi kuririmba bose bafite imana ihe kibazo nyamukuru mubona mufite iki mubona mufite nkamwe mwese muhurira icyaza dufite gikomeye kujya tubaba binda tugoye twiruhije ikindi cya kabiri kurara hanze mudufashe mwana twereka nawe kuryama nibyo kujya gusa ikibazo dufite cyihariye aho kubura kuryama no kurya bitugoye mbese n'amazi dukora wowe uyabonye sanatekereza uko ubwo dusangukiye amasura yacu yarahindanye wowe ubonye ayo mazi ukuntu asa nawe byagutera agahinda